nongeye kugaruka ndabasuhuje ya iminsi myinshi mwari mumeze neza murakomeye ubwo rero mbagarukaniye ibindi bintu nakozeho ubushakashatsi nafashe umwanya mbyigaho nari nsanzwe mbizi ariko nongera gufata umwanya wo kubishaka no kubyigaho no kubitekerezaho kugira ngo mbazanire ibintu byiza bishobora kubafasha nkuko rero mubizi mpora mbaganiriza ku bintu bigendanye n'imibanire uyu munsi rero nabazaniye topic ivuga ngo imyitwarire ya narcissisme mu mibanire y'abantu rusange imibanire y'abantu rusange hagati y'abantu n'abandi hagati y'inshuti n'izindi mu miryango mu tuzi mbese ahantu hose umuntu ashobora kubana n'abandi nabazaniye rero ayo makuru rero iyo mbazaniye aya makuru ntabwo nk'uko nagiye nkunda kubivuga ntabwo ari ukugira ngo uhangane n'abantu cyangwa se ugire abantu bitwareho umwikomo ugire umuntu uvuga uturiya n'umuntu arisisi kuriya muntu aramwibukira bituma umwanga bituma bikuraho abantu oya ahubwo mbazanira aya makuru kugira ngo bibangerere ubumenyi mu buryo mudetermina ukuntu mubana n'abantu kuko abantu turabakeneye uko byagenda kose iyo tugize umugisha rero bakatubera beza tuba tugize umugisha nyine ukomeye ariko niyo batabaye beza ntabwo twagenda dushwana mu muhanda ahantu hose ngo tugende dutera induru ahubwo nyine nk'uko nigeze kwivuga mu kiganiro cy'ubushize umenya abantu ukingurira umuryango n'umuryango uri bukingura uwo ari wo n'igihe uri buwukingurire donc nuvuga ko imiryango nayo igira za kategori cyangwa se ibamo imiryango y'uburyo buri bwinshi nk'uko mubizi rero mu byiciro by'inshuti habamo inshuti hakabamo inshuti nyanshuti habamo abantu muba mwaramenyanye hari abantu muhurira kuri rezo sosiyo rwose nyuma bikahinduka ugakuramo inshuti abantu bakuramo abagabo abantu bakuramo abagore abantu bakuramo imiryango bakagenderanira kubera ko bahuriye muri kuri social media mu kimwe gishize nagiye ahantu mu mujyi wa Quebec mura n'umuntu twajyaga duhura najyaga mbona kuri Facebook nkakunda ibikorwa bye mubonye ndamwishimira ndavuga nti ndakwishimiye cyane kuko najyaga nkubona kuri Facebook ntituziranye nuko nyuma turiyandikirana rero nuvuga ngo ni uko gukonegisiyo zishobora kubaho rero urumva nta relasiyo n'imwe cyangwa se umubano n'umwe uba ukwiriye gusuzugurwa iyo rero iyo mbazaniye ibi bintu ngerageza gusa n'ukora ikintu kimeze nka diagnostic cyangwa se kwerekana wenda kote kenshi idakunzwe kuvugwa iri negative kote itari nziza ntabwo ari ukugira ngo abantu bayikoreshe bisenye cyangwa basenye abantu ahubwo ni ukugira ngo abantu bamenye uburyo bagomba kubana muri sosiyete hari igitabo bamaze gukomanda mu kanya kivuga kuri nature humaine uburyo abantu babaho cyangwa se imyitwarire y'abantu n'ibintu kenshi na kenshi bituma abantu bitwara gutyo nimara kukibona zagisoma n'ikintu cyo hashobora kuzagenda nkibasomera gatye gake kuko nagikoze nasomyereza imyaka kuri Amazon mbona ni igitabo gishimishije iyo maze kumenya rero kote iri behind y'imyitwarire y'abantu nibwo noneho ugenda umenya ukuntu ushobora kubana n'abantu ukagenda ushyiramo kadozaje ukadoza hari ibiryo uteka ugashyiramo akunyu kenshi hari ibindi ushyiramo gake hari n'ibidashyirwa mu munyu bitewe n'uko ibintu bimeze no mu mibanire y'abantu rero naho hari uburyo ugomba kugenda uyijera kugira ngo ushobore kubaho neza impamvu rero nitwararitse kuvuga kuri ibintu by'imibanire ni uko akenshi ari ibintu usanga bigira impact cyangwa se bigira ingaruka ku buzima bw'umuntu ugashaka niwagize umubano mubi n'inshuti yawe bishaka kugiraho ingaruka mu buryo buri psikolojike mu buryo bwo buri mentali mu mitekerezo yawe ugasanga rimwe na rimwe biguteye kwigunga biguteye kubaho ubuzima bubi nyamara iyo uza kumenya imyitwarire y'iriya nshuti yawe byari kugufasha kumenya gushyiraho limite cyangwa se gushyiraho imipaka cyangwa se gukingura nyine rwa rugi nk'uko nakunze kugenda mbivuga bikagufasha kujera amarangamutima yawe kandi bikagufasha no gukontrola cyangwa se no kujera ya comportement yashutiye kugira ngo bitagusigira ibikomere uyu munsi rero nabazaniye nashatse kubabwira ku muntu w'umunarisisike nigeze kuvuga kuri iyi topic cyane cyane nayivugaga ku bantu bashakanye ariko uyu munsi nifuje kuyivuga noneho hagati mu mibanire y'abantu muri rusange ni hagati yawe n'inshuti zawe hagati yawe n'umuryango wawe hagati yawe n'abo mukorana mu kazi bosi cyangwa se abakorege bawe mu kazi umuntu ashobora kugira iyo myitwarire narcissisme noneho bikagira ingaruka ku buzima bwawe cyangwa se mu mibanire yawe n'abandi umuntu w'umunarisisike mu by'ukuri nk'uko twagiye tubibona n'uko we akazi ke nubwo nawe nk'uko nakunze kubisurinya nawe abafite ibikomere cyangwa se abafite lovide muri we abafite impamvu zimutera rimwe na rimwe nubwo atabimenya ngo abikontrole ariko aba hari impamvu zimutera gukora gutyo
nuko we ikintu akora ibana n'umuntu uri narcissique, ikintu akora nuko asenya imibanire y'abantu n'abandi. Ni umuntu ukunda gukora ku buryo imibanire yawe n'inshuti zawe, imibanire yawe mu muryango, n'abagize umuryango, imibanire yawe nabo mukorana isenyuka ntigende neza. Nicyo kintu akora, ari yaranja abantu bari hafi yawe uburyo bwose bushoboka, akagucaho inshuti cyangwa se agatuma umubano wawe n'abandi utagenda neza. Impamvu yabikora ni ukubera iki? Nk'uko namaze kubivuga, ni ukuri ya muntu ntabwo aba yishimye. Rero iyo umuntu atishimye aravuga ati nawe ntiyishimye. Muribuka ya nkuru y'abagore babiri mu bacamanza Salomo yaciriye urubanza, igihe bari babyariye icyarimwe, umwe ngo aza kuryamira umwana we arapfa, undi noneho abyara umwana we asigara ari muzima. Noneho baza kuburana, umwe akavuga ati uyu wapfuye ni wawe, uwa muzima ni uwanjye, undi nawe ati wapfuye ni uwawe, umuzima ni uwanjye. Noneho biza kugeraho wa wundi wari ufite umwana muzima arambwira ati kugira ngo kuko byageze aho Salomo aravuga ati reka nce urubanza, Imana ihe umugisha Salomo kuko yamuhaye ubwenge kandi yari yabusabye. Aravuga ati nimunzanire icyuma, ubwo muri kuburana gushyire ku umwana tumucemo kabiri, buri wese atwara igice cye. Umwe aravuga ati hoya, nyiri umwana wa vure aravuga ati ntabwo uyu mwana namureka apfa, reka rwose namwijyanire. Kuko yari afite ibyenge, aravuga ati umwana nanamujyana nanakura wenda azandukonesa azamenya ko ari genyina kuko narengeye n'ubuzima bwe. Undi mujyana arimo kuvuga ngo napfe amuhombe nanjye muhombe. Umupervere narcissique rero nawe akora nk'uriya mugore wosara muri bari abagore babiri, uriya wari ufite umwana wapfuye wavugaga ati mwice amuhombe nanjye muhombe, twese tuviremo aho, twese dutahe dutahane udutumbe. Umupervere narcissique rero ni wa muntu nawe kubera ko atishimye ataguwe neza no aravuga ati nawe abihombe, nawe ahombe umubano mwiza afitanye n'inshuti ze cyangwa se n'umuryango we. Uyu muntu rero ukuntu abaho mu by'ukuri, abashaka kwereka yuko undi nawe ashobora kubabara, akavuga ati niba nanjye mbabaye nawe ababare, ni kimwe kimwe, kuki se nababara genyine? Ni ibintu biba muri inconscience cyangwa se ibintu nawe adashobora gukontrola, nk'uko nabivuze, kuko kenshi biva ku bikomere wenda umuntu aba yaragize kera ariko ntashobore kubona yabona umunezero uhagije. None akavuga ati uyu niba ntishimye na mugenzi wanjye ntiyishime. Ikintu cya mbere akunda gukora ni uko aniyinjira muri relation yawe cyangwa se muri circle cyangwa mu bantu mubana, azabanza alopere cyangwa se acunga ahantu ufite umubano mwiza ugufitiye akamaro. Ya nshuti igufitiye akamaro, ya nshuti yashobora kugeza ku kintu gikomeye, niba ufite abaparatoneri mu bintu bya business, amenya ahantu hashobora kugenda gutera imbere, kuko weke intego ye ni ukugira ngo akwicire avenir, akwicire future. Noneho akwicire future gukuraho inshuti nzaza ashobora kuguteza imbere, akwicire future agerageza kugira ngo business yawe yikubite hasi, kuko wibuke yuko ntabwo yishimye. Niyo mpamvu mu bintu byose azakora ni uko azagerageza gushakisha ibintu byawe kugirira akamaro, noneho hagerageze abyice. Ikintu azabakora ni ukuvuga nyine ngo niba ubwo adashobora kwishima nawe ntiwishime. Dore kuko tumaze kubivuga ku rugero rwa bariya bagore babiri Salomo yaciriye urubanza. Ibyo rero ni uko namara kugenda akagutangatanga muri relation zawe cyangwa se mu mibano yawe n'abandi, azagufata ube sonore cyangwa se uzaba uri victime ye, azasigara gukoresha ibintu byose ashaka kandi azagerageza kugukontrola nyine nk'uko nagiye mbivuga wenda ku bagabo n'abagore. Nabivuze muri relation y'umugabo n'umugore ku munsi, naho ndabivuga mu mibanire isanzwe y'abantu basanzwe hagati y'inshuti n'izindi, mu miryango cyangwa se mu kazi. Nubanga ikintu aba ashaka gukora no kugira ngo akumetrize, agukontrole, amenye relation zawe ufite, amenye uko ubayeho, kandi no ikindi kintu azakora gikomeye nuko azagerageza kukumenya bihagije, agerageze kumenya aho ufite intege nkeya, kuko namara kumenya hari intege nke zawe akenshi nizo azakoresha. Twibukiranye yuko uyu muntu w'umunarcissique ashobora kuba umugore cyangwa se akaba umugabo, ntabwo bivuga ngo ni igitsina runaka ni umugabo cyangwa se ni umugore. Icyo wewe nuko cyo bahuriyeho nuko bose icyo babarwana nacyo ni kugira ngo akwicire umumaro, akwicire umubano ufitanye n'abandi. Rero mu by'ukuri iki ntazaba ashaka ni iki? Ni ukugira ngo namara kukwicira umubano ufitanye n'abandi, arashaka ko wowe ugeraho ukumva ko bariya abantu udashobora kubakontaho, arashaka kuba gukuraho kugira ngo icyizere cyose wabagiriraga, niba waragombaga, niba ari muri famiye yawe washoboraga kugira ikibazo kuvuga ati nimumfashe, aziyaranje akore ku buryo abantu muri famiye nyine utazabagirira icyizere ngo basabe ubufasha, cyangwa se inshuti zawe azigukuraho kugira ngo utazazigirira icyizere. Donc azabagukuraho ku buryo
umera nkaho ubuze undi muntu ushobora gusaba ubufasha, ahubwo niwe uzasigara ariwe ushakisha kandi ariwe unyura inyuma akagusenya. Ikindi rero ni uko mu by'ukuri inama rero kenshi bagira abantu ni uko ni byiza kujya kuverifiye, ukajya kureba se ibi bintu ndi kubona, ibintu ndi kumva, ibi bintu nibyo. Kuko iyo umuntu ikintu akora ni uko akunda kurepanda ibihuha, ni umuntu ukunda gusureva ibihuha mu bantu. Niba mu by'ukuri ari wowe sonobuje, niba ari wowe arimo yagize victime ye, ni uko azajya kuzanira n'inkuru azamura ikintu cy'induru cy'ibihuha, urusaku ruvuge oturudotwa, noneho wowe utekereze ko abantu bose bakwanga, uzibwira ko abantu bose bakwanga, uzibwira ko abantu bose batagukunda. Ikindi ni ukuvuga ngo numara kumva ko abantu bose batagukunda, uzajya ugenda wikandagira. Aho ugeze nubona abantu babiri bavugana, utekereze ko ari bari kuvuga. Nugera ahantu abantu nibarebana nibaseka, utekereze ko ari we basetse. Kubera iki? Yari yaranje azamura ikintu cy'urusaku cyangwa se cy'induru mu matwi yawe, ku buryo yakugabanirije icyizere washobora kugirira undi muntu uwo ari we wese. Abo bantu uzababwirwa n'iki? Ni uko mu by'ukuri ni ba bantu nyine nabivuze mu bwashize, hari ikiganiro nakoze ubwashize ku nshuti ya maneko. Akenshi namukarifiya muri wa umuntu wa maneko, kuko azaza abanza kwegera nyine amenye amakuru yawe, akwagaze mbese agukuraho amakuru yose y'impamo, noneho agenda avanamo intege nke zawe. Noneho rero azasohoka agende ajye kukuvuga, agenda agerageza kuvuge, nanagaruka nubwo wenda abandi atarana bakumvika ngo bakuveho rero, ariko azaza kwereka yuko ba bantu bose bakwanze cyangwa se ba bantu bose bakuvuga nabi, kandi aze nyine yitwa akoresheje hahandi nyine hari faiblesse zawe. Kuko ikintu ashaka ni iki? Ni uko mu by'ukuri ashaka kugira ngo aguceho abantu, noneho we usigare nta cyizere na kimwe ugira, usigare nta muntu n'umwe wizera. Rero icyiza rero bimeze gutya, kubera ko akenshi ari ibintu by'induru gusa biba rimwe na rimwe biri vide, kuko icyo ashaka ni ukukubona watakaje kontrole, ni ukukubona umeze nk'umuntu wataye umutwe, nta cyizere ukigirira, usigaye uhora ukeka abantu bose, ugenda ukeka abantu bose kwa runaka baramvuga, kwa runaka ntibankunda, kwa runaka bamvuze gutya, ibigiye nibi, ugasanga rero nuwo doka azi icyo kintu, ni ikintu akunda gukoresha cyane. Reka mbaho urugero, ni umuntu ushobora no kwica ubukwe bw'abafiyanse, ashaka kwica ubukwe bw'abafiyanse. Reka wenda ngamba hakani gitote gato cyane kanyerekeye, hashize imyaka 17 ndi mu rugo, mu minsi yashize ngo naganiriye n'umugabo wanjye, noneho aza kumbwira ati ariko uzi ko kera buriya turi abafiyanse, umuntu yambwiye amagambo gutya na gutya na gutya, akambwira ukuntu uri umuntu udashobotse kuri iyi angle, iyi n'iyi, ariko imyaka tumarangiye ikintu nkaba ntarigeze nkibona. None amaze kubimbwira ikintu cyantangaje ni iki? Ni uko nanjye uwo muntu exactly yari yaraciye hirya, araza nambwira ati uriya muhungu ntabwo muzi. Kuki se uriya muntu niwe wabonye wakunda? Ni ukuvuga ngo ari yaranje agakora icyo kintu cy'urusaku, ku buryo rwose akora icyo cyizere, ku buryo ashobora kukwicira n'umugisha. Niba wari ugiye kwimariya n'umuntu Imana yakugeneye akaba yabyo, icyo gihe ibintu byacu byari bipfuye pe. Tujya tuzi no tugaseka twa tuti ubukwe bwacu bwari bupfuye, umwe akareba undi ati nari nkurase, undi nawe ati nari nkurase, kubera nyine urugo Imana yatwubakiye. Ugasanga rero mu by'ukuri ni abantu bakora icyo kintu cya manipulation, kandi bakagufata nyine bakagufungira muri ako kazitiro, ku buryo ashobora gutuma urata inshuti z'ingenzi. Urumva rero ashobora kubyutsa urusaku mu muryango. Reka mbahe nk'urugero, ufite nka beri famiye, wenda aho washatse uri umudamu, aho washatse uri umudamu, ashobora kuba ari nk'umugabo, ari nk'umudamu wenda muramukazi wawe, cyangwa se ari undi mudamu washatse muri uwo muryango. Ashobora kuzamura ikintu cy'igihuha ku buryo yiyaranja umuryango wose ukaba wakwanga. Niyo mpamvu rero mbwira ngo mwebwe mukurikira iki kiganiro, ntimuzongere kwizera ibinyoma by'abanarisisike. Akenshi biba biri vide, ahubwo mwebwe mujye mutera intambwe, mujye kuverifiya, mukora observation zanyu. Ugasanga asurebye tutera famiye agahimba ibintu, kandi uno muntu kenshi apretanda cyangwa se akunda kuvuga yuko akuzi neza. Kuko nibyo koko aba nakuzi, kuko akenshi aba azi amakuru menshi kuko akwerekeye, ariko ashaka gufata amakuru yawe akwerekeye akayatransforma, akayahindura, akayakoresha mu buryo bubi bwo kugusenya, akaba yatuma famiye yose iguhagurukira. Nyamara mu by'ukuri famiye itari kukwanga, nta n'impamvu n'imwe yo kukwanga ihari. Noneho wowe wamara kumva rwa rusaka aba yabyukije, ugasigara werishyizemo taberi famiye, ukumva wenda umuryango wawe washatse ari abantu babi, ari abantu badashobotse. Ariko biri guterwa n'iki? N'umuntu umwe wihishe inyuma y'ibyo bintu. Reka mbahe urundi rugero,
uri ufite inshuti yawe ni inshuti yawe mu by'ukuri nkuko nabisobanuye mu kiganiro cy'ubushize yabo wa boss uriya mu boss buriya afite comportement narcissique niba warumvise ikiganiro cy'ubushize kivuga kuri inshuti ya boss na maneko ya maneko niyo ushaka kuvuga désolé uriya inshuti yawe ya maneko akenshi niyo ivamo umu narcissique mwiza kuko ni umuntu ufite strategie zose zo kukwiyegereza akukuvanaho amakuru yose ashoboka none maze kukuvanaho amakuru yose ashoboka rero niyo akoresha agenda noneho agusenya uzabibwirwa n'iki uzagira inshuti mubane neza mwumvikane yewe mujye muganira umubwire ibyawe umubwire faiblesses zawe cyangwa se intege nke zawe umubwire imbaraga zawe kuko azakora ku buryo bwose uzamwirangurizamo noneho rero muri kwa kuntu muzagenda mubana kuko we intego ye ni ukudeturuza cyangwa se gusenya umubano wawe doke kukudestabiliza kugutesha position gutuma uhora uri umuntu doke yishimira kubona umuntu ahora ahagaritse umutima kubona umuntu yabuze amajyo n'amaza yabuze uko yifata niyo kintu kimunezeza amfite n'abantu bari sadike cyane kuko bakunda kubona abandi nyine bahangayitse nubwo mwari mufitanye umubano mwiza azakomeza n'ubundi akwereke ko mufitanye umubano mwiza ariko ikintu azakora gitangaje ni iki ni uko azakugendera akuzanira amakuru akubwira ati runaka yambwiye gutya na gutya na gutya kandi akuzanira amakuru amwe mwavuganye aze yayatransformye azayitirira abandi impamvu ayitirira abandi ni ukugira ngo akwereke yuko bariya abandi bakwanga kugira ngo wowe ubaveho hanyuma agusigarane wenyine akomeza kumanipira akomeza gutesha umutwe wenda aza kubwira ati Viole uriya muntu witwa Jose arakwa uzi ibintu yambwiye ndashaka no kutanoma kwa kwanga Jose yambwiye yuko ibi bintu byawe ubuhora uvuga buriya se burayi irese ku rwaki burayi umva yameza gute n'iki noneho ngiye mpita mvugana ariko Jose kuki yakwipermeta kunkoraho komante nimeze gutyo Jose ko ari umuntu wanjye twari dusanganywe Jose burya nuko antekereza kandi mu by'ukuri Jose nta n'ikintu yavuze ahubwo ya nshuti yanjye yaragiyibwira Jose arabwira ati Violeta wenda ko asigaye ari kuri YouTube yirirwa twigisha ibintu by'imibanire n'abandi ese buriya ni ukubera yuko ashaka kutwereka ko yize bya busikoloji ni ukubera ko ashaka kutwereka yuko ari ibintu yabayemo ese ni ukubera ko ashaka kutwereka yuko ko ari umuntu uzi kuvuga noneho kugaruka noneho Jose atabwira ati nanjye mbona nanjye ndamureba nkabona birantangaje Violette twabanaga twaririmbanaga muri korari acecetse cyangwa se yivugira ibintu bisanzwe biriya bintu yabyadukanyate noneho ya nshuti yanjye rero y'umu narcissique kazagaruka yiruka ati uzi Jose rero Violette burya witondera Jose ujye umwitondera cyane uzi buriya uzi ibintu yambwiye ati genda natangiye kubona ibintu nk'ibyo byaravuye mu kanwa ka Jose Jose ati niwe mu by'ukuri ukuntu nabonaga umugirira icyizere cyangwa se mbona musabana mwigeze no kujyana ahantu aba ari umubwira ngo se biranibyo usigaye uvuga kuri YouTube burabona warigize ibiki Jose koko noneho ngiye nabivuga nzahita ndakarira Jose nzahita nuvuga Jose kuki ashobora kumvuga gutyo nuvuga ngo Jose deja imwe mu nshuti zanjye amaze kuyinkuraho noneho yewe bizanagenda na Jose noneho uko azagenda agira doko bizagenda bikontamina n'izindi nshuti serikire yanjye hafi yose zageraho ibe kontamine ku buryo buri muntu wese azafosa cyangwa azica image yanjye abantu bose bari bafiteho ku buryo buri muntu wese uzambona azajya abona ndi umuntu udashobotse ndi umuntu wa feke ndi umuntu mbese yewe uri biraho mbese tari umuntu wakwiyegereza tari umuntu wagira inshuti ariko we muri bwa bucakura bwe na strategie ze azakomeza kujya azakamemo kuko akeneye kumbona nataye umutwe nibyo bimugaburira ubwibone bwe nibyo bigaburira kwikunda kwe nibyo bigaburira méchanceté we ntabwo azancikaho azancaho abandi ariko w'igitangaje ntabwo azancikaho kuko anejejwe no guhora ambona nataye umutwe ibyo azabikora urumva ashobora kubikora mu rwego rw'inshuti ashobora kubikora mu rwego rw'akazi noneho bizagera igihe noneho urugero nibigera njye wenda ndamwigobotoye nje kwicara hasi ndanarije wenda ngize amahirwe Imana inkoze ku maso ivanyeho igicu nsobanukiwe kuriya muntu ari we nyirabayazana ari buri behind ya biriya bintu byose nimara rero kumuvaho ni ukuvuga ngo azaba atakaje control nawe bizamutesha umutwe kuko yari afite umuntu yigaruriye akontrola bizamutesha umutwe ikindi ahantu ashaka kubabwira rero ni uko uko agenda kuvuga hirya no hino we aba ari mu kintu kimeze nka recruitment aba ari kugenda yigaruriraho abantu azana abantu kugira ngo akore icyo bita complice cyangwa se abafatanyabikorwa azakoresha kugira ngo bakudestabilize baguteshe umutwe ako gakundi k'abagore bo muri iyo karitsiye gasigaye kakurebera ku rutugu
ako gakundi kabari yabagabo mwajyaga muvugana ibintu gasega kwa kurebera kaka kakubona nyine kaka kubona ntibigipasa. Donc azarokrita zagira gakunda ka groupe kabafatanya bikorwa bazafatanya kugira ngo bakumare traite, ariko we nta nubwo azakurekura ngo agende kuko ntashaka kunamenya ko ari we nyirabayazana. Niyo mpamvu ashaka uca karongo uriya muntu wari kuzanira amakuru yaba kuvuze ngo bakuvuze ngo uriya muntu mwitondere, uriya muntu mwitondere. Umugoro umwe cyangwa se igitondo kimwe uzafate rokire utere intambwe usubire inyuma umwitaze wowe userive utekere wibuka ahantu ibintu byose byatangiriye, uzatangazwa no gusanga ko ari we mashini iri inyuma ya biriya bintu byose biri kuba, kuko ikintu ashaka ni kugira ngo aguvane ahantu akurobe nk'uko umuntu arobe ifi umuntu ayirobye akayivana mu mazi irapfa. Niko nuriya muntu icyakora arakuroba akakuvana muri atuhaje yawe, akakuvana muri cercle y'inshuti zawe, akakuvana mu muryango akakwizora akagushyira hariya, none akakomeza kukubeshya no kukumaritreta, akakwereka ko abandi bantu bose bakwanze, akakwereka ko abandi bantu bose bakuvuga nabi, none ugahorana ikintu cy'urwikekwe ku bandi bantu utekereza ko abandi bakwanga nyamara batakwanga, cyangwa se bakaba nyine basigaye bagufata uko nguko kubera ko mu byukuri nibyo nyine yakoresheje. We rero ntazakuvuga kuko azakomeza no kunezezwa no kukubona nyine warataye umutwe. Niyo mpamvu aziyaranja habeho urusaku rwinshi cyane mbese mu byukuri aho ngaho hafi ya kuko muri uko kundi kindi kintu azakora. Ikindi kintu azakora nuko aziyaranja ajya agerageza kubuza abandi bantu kugira ngo bakwegere. Ni urugero, kambaho urugero. Ufite inshuti yawe mwajyaga mubonana wenda mukagirana activite buri wa gatandatu cyangwa se rimwe mu byumweru bibiri, nuko uzatangazwa no kubona yenda yegereje wa muntu amukoreho mu buryo bwose bushoboka ku buryo amwigarurira. Aha rero hari umwe twaba tugana turi kuvuga ko hariho revolere damitsiye abajura bibi inshuti akwiba inshuti yawe ayokipe wicyo ashaka n'iki n'ukugira ngo na wa muntu wawe wari wifitiye azamukoraho azamuhinga ku buryo azamugukuraho usange wa mwanya yajyaga kubonera ntawazongera kukubonera usange noneho rero usigaye uri wenyine. Doka zabuza abantu bose kugira ngo binjire mu contact nawe zafite zaba ziyaranja ku buryo agenda zigucaho imwimwe, kandi uko azigucaho niko ari gukora nyine iyo recruitment kugira ngo abone ako gakundi nyine azanakoresha akumanipira cyangwa se akudetruiza mu buryo buri emosiyoneri matari ku buryo uzasigara wumva uba muri izoroma uba wenyine wumve warahuritse ugende wumva karitsi yose yarakwanze ujye ugenda mu rusengero wumve urusengero rwose rwarakwanze ujye ureba korari yose ubone korari yose mu by'ukuri muri korari nta muntu n'umwe ugira abantu bose kuko yateye ikintu cy'urwikekwe yagushyizemo urwikekwe kuko yakweretse ko abantu bose bakuvuga nabi noneho arakwigaranaho niwe muntu buri munsi murangije repetition niwe uzajya azayiruka nkubwira ati ngwino tugende kugira ngo abone ko akubwiye ati cicuka bari abantu anyina azagerageza kwizore kuko wikimunejeje nubwo akwereka ko ari inshuti yawe ariko kimunejeje nuko kukubona wataye umutwe nuko kukubona abantu bose wabagize abanzi abantu bose urimo bakeka yuko bakwanga nyamara ntabwo ari byo. Kandi ikintu uriya muntu azakora nuko azajya acunga relation zawe nziza ahantu hose bagushobora kubona support emosiyoneri ahantu bagushobora kubona. Iyo tuvuze support ntabwo ari amafaranga cyangwa ibyo kurya cyangwa imyambaro, uno muntu kumva akagufasha agatuma wufilinga good agatuma wumva umerewe neza. Izo relation zose nziza zagerageza azigukureho kugira ngo we akubone nyine uri musafaringa kuko muri we nibyo yumva bimunezeza. Doka azakora uko ashoboye kose mu by'ukuri agukureho inshuti zose aziyaranja kugira ngo abantu bose bakubone nabi. Doka azagera najyaza azajya kwereka ko abantu bakuvuga ibintu runaka kandi anakuzane n'ibintu byisa n'ukuri kuko arakuzi azakoresha ukuri nyine nk'ukuzi. Reka mbaho urugero wenda wenda hari wari ufite inshuti muri karitsiye cyangwa muri korari ni umuntu ubyibushye ni umukidamu kibyibushye cyiza nyine nuko noneho bukeye wenda agenda abwira inshuti yawe ati uzi Violette ibintu yavuze yavuze ati kiriya kidamu ati mana ati ere grosse tireba ukuntu gisa reba ukuntu kigenda ati ariko se burira wenda noneho agenda bimubwira namara kubimubwira uriya mudamu azabaye nuvuga ngo azahita abona ko ndi umuntu mubi pe kuko ntangiye gukritika son apparence uko ameze. Burya utangiye gukritika umuntu uko ameze uko agaragara burya
bigaragaza nyine ko imbere mu mutima wawe nyine utamwakira. Ubundi iyo wakira umuntu ntumujeje, ntumucira urubanza. Niyo mpamvu usanga rero udashobora kugenda wegera umuntu, burya umuntu ucira abandi imanza ubajeje, umuntu ujije abandi ntabwo byoroshye kugira ngo umwegere, kuko you feel like harimo ikintu cy'igikuta uba wumva utakiriwe nyine aho hantu. None wumva namara kugira akavuga ati Violette yaravuze ngo uriya mugore ariko kiriya kigore kirabyibushye, we wenda nongera ati uko kibyibushye niko kirya. None hagenda yumubwire, namara kumubwira uriya mugore azahita anyanga avuga ati koko Violette avuge biriya bintu bimeze kuriya. None nitujya tunahura ajya ndeba avuga ati ubwo se wirata kubera yuko utabyibushye cyane nkanjye, wirata se kubera yuko ugize gute na gute na gute mu mutima we, ariko nubanga uzahita utangira feeling a distance, uzumva wa uzatangira kumva wa muntu agenda yiyerwanya agenda ajya hirya ajya hirya, uzabyumva. Reka Bibiliya iravuga ngo umutima w'umuntu wirebera mu wundi nk'uko umuntu yireba mu ndorerwamo. Iyo rero inshuti yawe itangiye kugenda ikuvaho urabimenya, burya rero ntabwo inshuti ipfa kugenda gusa, burya haba hari ikintu kiba cyabaye. Uzabimenya rero ko inshuti yawe wa wundi twavuze ubyibuhiye cyake mama kibyibuhiye, uzamenya ko gitangiye kugenda kikuvaho. Kubera iki? Kubera ko Jose yaragiye arambwira ati Violette yavuze gutya na gutya na gutya. Noneho rero nagaruka nawe Jose angarukanira amakuru avuga ngo ariko we ngo waba warigeze uvuga yuko ngo Jose abyibushye, tuzi ko yabimbajije. Urumva ikintu akoze? Aramufasha mu naze hariya, nanjye naze hariya, nuvuga ngo akiriyetinzemo gapu hagati yanjye na kiriya kimama, nta hantu tuzongera guhurira. Noneho ntangire ndwana n'umutima uvuga uti koko uyu mudamu amfata ate koko, ko ibi bintu ntabivuze uyu mudamu namuhinguka hehe. Noneho peri de pedale utumutwe wibaza ukuntu uzongera kwegera kiriya kimama ukibwira uti rwose donc ibigucanguye bari ikintu cyo gukora. Kubera iki? Byubakiye kuri rimeri cyangwa se ku kinyoma cyangwa se ku gihuha. Iwamu wangirwa shuti yanjye ihora nyereka ko inkunze, wa wundi wa maneko unzanira makado unyereka kwa nyumva unyereka ko abandi bantu bose banyanze ariwe muntu wenyine sigaranye. Donc ayo ni yamakuru azajya nzanira, kuko azanyereka ko ariwe muntu wenyine sigaranye, azanyereka ko nyene muri mu mugi cyangwa muri karitsiye cyangwa mu ishuri cyangwa se muri groupe ahomba cyangwa se muri korali, niwe muntu nigegenye n'ukumva bari abantu bose bura ntago wamenye ibintu baba bavuga bari abantu sinzi ibyo runaka yababwiye niki agenda avuga ati sinzi ibintu runaka byavuze numvise runaka avuga gutya na gutya. Donc bizagenda bizana icyo kintu cyo kugukuraho inshuti, kuko noneho binatuma nyine nabo bantu babona nyine ko uri umuntu ikindi. Hari n'ubundi umuntu ashaka gukoresha ikintu cy'agaciro kuri wowe wakundaga, urugero valeya, wenda tuvuga urugero uri umuntu ukunda kuzinduka nko ku kazi noneho cyangwa se mu nama akubeshye, ashobora no gukoresha ikinyoma akakubeshya ati inama bavuze ko izatangira saa tanu kandi butangire saa yine n'igice, kugira ngo nuhagera ku kazi uko valeri yawe kuzinduka ni ikintu cy'agaciro kuri wowe, kuko nazi ko nuhagera wakerewe 30 minutes uramera nk'utaye umutwe kwe n'abantu bahita batangira kubona ko utari serious. Donc ashobora no gukoresha n'icyo kintu, kuko icyo ashaka kwerekana nuko ashaka kwerekana ko isura yawe utari serious. Noneho rero ikindi kintu kibaho nuko niyo wabimenye ko ariwe wabivuze niwe ugiye kubibaza cyangwa akabona ko yemenye, watangira kuvuga ko uri umuntu uri yagitinga cyane ukabya urakazwa n'ubusa, ufata ibintu ukabigira big deal kandi atari big deal, agasa naha guhinduye umusazi mu byukuri. Donc ni imwe mu bintu bakoresha kwereka abandi yuko uri umusazi, urakazwa n'ubusa, nyamara behind arimara kudestroyiza arimarica isura yawe hanze abantu bose yamaze kuba gukuraho. Donc kuko we ashaka gufata abandi bantu bose akabifata nyine akabigarurira, kenshi rero abona narcissique namara natangira kugenda kwizora azatangira yiyereka abandi yuko ari umuntu mwiza, ko ari umujyanama mwiza. Uzababona babandi nyine aza kubwira ati kubona nyine aje yiporuse nk'umuntu uzi kugira abandi inama cyane, akwereke ko ari yakuviramo inshuti nziza, akwereke ko ari umuntu uje responsable, yafashe responsabilite arayikora rwose, iyo yemeje ikintu arakigukorera. Donc akwereke ko mu by'ukuri ari ku rwego rw'umuntu nyine irreprochable cyangwa se utagira ikintu kimwe umushinja, kuko azwe urabizi ko umuntu narcissique ikintu arwana nacyo nugu protectinga image cyangwa se uko abantu bamubona. Ariko wibuke yuko ibyo bintu byose azabikora nawe agukoresha agenda yanduza isura yawe, kuko muri objective afite ni ukugira ngo akwangirize isura abantu nyine bagire gute bakureke. Rero iyo gihe kigeze iyo udasubiye inyuma ngo uvuge utari kuri umuntu uhora unzanira ibi bintu,
ufate distance wibu ugire nuko agira ukavuga kuti nta kuri nyina abantu bose baranyanga uyu niwe wenyine sigaranye donc ni uzahora uzahora umushakisha kugira ngo gukora ku draining gutwara na energy uzura usumva ya mwana huye kwera ibigamba kuzanira kwera ibintu kuvuga uzumva ni imbaraga z'umubiri physical uzumva unaniwe uzumva ucotse uzumva warushye rera aho ngaho uzaba urimo winjira daso na prize muri gereza yabagenda kwinjiza muri gereza nubwo ari inshuti nubwo ari umugenzi azaba urimo agenda kwinjiza nyine muri iyo gereza kuko icyo azaba akora ni ukumobiliza abantu nyine donc akazi ke ni ukugira ngo agonganisha abantu ni umuntu ukunda kugonganisha abantu kandi yigize umwere yigize rwose sigiye wabikoze afite rero ibyo bintu byose afite izo facilite cyangwa se afite izo mbaraga zo kugonganisha abantu urumva rero iyo bimenye kera wenda kera waracyererewe nyine nuko nyine usanga mu byukuru iyo umaze kubyanariza nuko usanga nta kintu cyari gihari ntabwo bibaye ari conflit isanzwe ihari aho gusanga ari conflit yubatswe uriya muntu yaragihimbye umuntu ashaka kugenda akavuga turi yirata kubera yuko buriya rero yirata kubera yuko ameze gutya na gutya yirata kubera ko wenda afite abahungu n'abakobwa yirata kubera ko wenda afite abasore yirata kubera ko afite umugabo w'umukire yirata kubera ko afite imodoka nziza ugasanga ni ikintu yahereho agenda cyubaka gihinduka conflict hagati yawe n'inshuti zawe kandi mu by'ukuri nta kintu cyari gihari inama rero kenshi ibahangaha ni byiza kujya kuverifya ku nshuti zawe ukabwe ati runaka yambwiye gutya na gutya none nagira ngo umbwire ese niko bimeze ariko agenda mu by'ukuri utisobanura ahubwo ugenda uri umuntu ugiye kuverifya avuga uti nkeneye juste kumenya ukuri n'ibi bintu byarabaye ukuri none ukabishakira igisubizo kuko mu by'ukuri icyo agenda ashakisha no kugira ngo abonere abandi amakosa ariko agenda nyine kuri puwe ishobora kuderanja abandi agendera ku kintu gishobora gutuma abandi kibakomeza cyangwa se kibababaza donc urumva arashaka gutanga bene akura gukoresha nyine zangiro zose nkuko maze kubibabwira kandi akora ibishoboka byose ari yaranja n'imbaraga ze zose n'ubwenge bwe bwose kugira ngo azane nyine ubwumvikane hagati bukeya hagati y'abantu n'ikintu kibano iki nuko wowe uri gukorerwa ibyo bintu n'inshuti yawe cyangwa se n'uriya muntu mugenzi wa cyangwa uriya muntu wabizamuye nuko igihe cyose bizazamura uburakari muri wowe utangira urakari reba abandi bandi kandi mu by'ukuri atari bo babizanye ahubwo byarazanywe n'uriya ubwo rero mu by'ukuri ikintu abashaka no kugira ngo asenye richesse iri muri wowe ya self confidence kwa kwigira icyizere muri wowe gitakare icyizere wagiriraga abandi gitakare ubwo nibwo bukire bwa mbere bwibanze kwigirira icyizere kwikunda gukunda abandi kubagirira icyizere kuko Imana iba yaraduhaye abantu iba yarabaduhaye ngo dufatanye badufashe natwe tubafashe noneho rero usitangire nyine usange mu by'ukuri niko kunabigenza rero hari n'ababipe akaba yanagenda yamaze kumenya nk'abantu mwakorana business ahantu ushobora kubona isoko ahantu ushobora kubona ikintu cyakugirira akamaro akaba yanagenda akajya hariya ahantu kugira ngo agusenyere kuko ikintu ashaka nuko adashaka gutera imbere arashaka ko uhora ahantu ubabaye uhangayitse warataye umutwe donc ikindi nuko mu by'ukuri icyo ashaka kugira ngo nyine utagera ku ntego zawe azabikora yambitse izo masks zo kwerekana ko ari umuntu mwiza kugira ngo uzashobore gupasa muri ibi bintu ubivemo bikire bigusaba ko ufite personality ikomeye bigusaba ko ufite uri quelqu'un de caractère fort ugomba kuba uri umuntu ukomeye ku buryo kino sorese parfait udashobora gutuma abandi bantu nyine bakuzutagiza uko bashaka bagukoza hirya bagukoza hino donc kugira ngo ushobore kurezista cyangwa se gutsinda cyangwa gusohoka muri ibyo bintu bigusaba kuba uri umuntu ufite karagiteri iri fort cyangwa se personality iri fort donc ugomba kuba ukomeye mu mutima ufite umutima ukomeye byite gutyo ugomba kuba ufite umutima ukomeye kugira ngo ushobore gusiriviva uriya muntu w'umunarisisike iriya afite umunarisisike cyangwa se uriya mukorege w'umunarisisike ujye wibuka yuko buri muntu wese agira ibyiza akagira n'ibibi buri muntu wese agira imbaraga akagira n'intege nkeya rero aha ngaha icyo nakubwira ni mu by'ukuri niba uri kuviva ibenizi rorasiyo y'umunarisisike ufite umunarisisike muri serikire yawe utari ubizi ufate akanya ukore rokire urebe usubire inyuma gatoya umwitegereze ushyireho disitanse niba yaguhamagaraga buri munsi uyu munsi wenda uze kwigira bizi ushaka ikintu ukora ntiwitabe telefone ufate iminsi ibiri cyangwa itatu utitaba telefone ye niba wamuhamagaraga uretse kumuhamagara ubanze witekerezeho ubanze wongere utekereze kuri relasiyo mufitanye umubano wawe ufitanye n'uriya muntu ubanze wibaze impamvu buri gihe aza kubwira amagambo ngo yavanye ahandi aza kubwira uko abandi bagutekereza noneho umara kubyibazaho nurangiza uzicare hasi kuko yashatse kukwereka ko uri umuntu mubi yashatse kukwereka ko abantu bose babona ko uri umuntu mubi
yashatse kandi nawe nabaranye ndakubwira ko uri umuntu udashobotse n'uzicare hasi ukorere isti ibintu byiza byose waba warakoze mu buzima bwawe ibyo ushobora kwibuka waba warakoreye abantu waba warakoreye bariya abantu ukorere isti yabyo numara kuyikora wandike na bya bibi yakubwiye wherever wese ibintu narabikoze cyangwa sinabikoze icyo gero bizahita wumva wishubije agaciro bizakugarurira agaciro bizakugarurira imbaraga kuko mu byukuri urumva rero boko icyo abashaka no kugira ngo aguteshe agaciro aguteshe position hanyuma mu byukuri ugire gute utumutwe rero numara gukorera liste ukamara kusiriviva ukabona upashije hagati muri byo bitakwishe icyo nusoka muri relasiyo ukamuha distance nuko nyine n'ubutaha azagenda muri ya serikare kandi yaro Kristo n'umuntu azongera yishakire mu ndu umwe n'umuntu ashobora kuba hadafite umuntu amanipira ntibishoboka ntibibaho agomba guhora afite uwo muntu kandi igihe cyose yiyenteresa ku muntu wenda wamubwiye akabazo azagenda yiyenteresa ku muntu ufite akabazo runaka ashobora kwiyenteresa ku muntu ufite akabazo muri couple ufite akabazo mu kazi ufite akabazo mu muryango ufite akabazo k'ubuzima donc ari yaranja ntabwo igihe cyose azagenda ashaka imbaraga za ahubwo agenda ashakisha ahantu hari intege nkeya kuko izo ntege nkeya nyine nizo akoresha akumanipira donc areba abantu bari fragile abantu donc bashobora kubabara vuba bashobora kubabara vuba kubera ko n'undi bafite n'utundi tuntu twabakomerekeje cyangwa se afite n'ibindi bintu bitagenda mu buzima bwabo noneho we ikintu akora nuko akenshi agenda yerekana nk'umuntu ugiye kubasova nyine akabavana mu bibazo byabo nubura yamaze kuba kugufatisha yaramaze kumena ko wamuramuganirije yaramenye ko ufite intege nkeya rero nubwo atangira kumota abandi none atangiye uzamura gatwe uzamurwa n'iki nuko kubera ko ashaka kukubona buryo ubabaye nurazagerageza nunda gukura gusubiza hasi nunda kuzanira amakuru mabi akubwira ibintu bibi hari n'igihe ashobora no kukurakarira akakumena so ukabona ko akurakariye ugatangira ukibaza ati se iyi decision mfite yo kubisohoka muri relation yaba ariyo cyangwa siyo utangire unagira amaduto ushidikanye uvuga uti ahari nibyo ufite amakosa nigiye utitwara neza nibyo utazi kubana n'abantu neza ariko ntumenye ko mu by'ukuri wabanye n'uriya muntu w'umunarisisike rero mu by'ukuri ugomba kudevelopa capacity cyangwa ugomba kwigiramo imbaraga zo kwihagararaho kugira ngo ubashe gusohoka nyine muri iyo relation y'umuntu ufite narisisisime kuko mu by'ukuri bo iyo basenya imibanire y'abantu n'abandi babikora mu buryo baba bagambiriye baba babigambiriye kandi bashaka ko undi nawe nyine urayaje sanabi bikubabaza kwa bikubabaza bigatuma utumutwe bigatuma donc abona ko watakaje equilibre ngayo nguko rero ubwo nta umva ni byinshi mu by'ukuri gusa icy'ingenzi ni ukumenya kudetekta bene abo bantu cyane cyane nababwiye ikintu cya mbere mujye witondera uriya muntu uhora uza kubwira ngo bimeze gutya na gutya na gutya bimeze gutya barakuvuga gutya bakubonye gutya na gutya kandi uzi neza ko ibintu byawe utabivuga henshi utavugana n'abantu benshi ugasanga wenda ni nawe muntu ubwira amakuru yawe ariko amakuru akagaruka bimeze nk'aho azwi n'isi yose ntabwo ari ukuri arabeshya ugomba kwigobotora ugomba kumenya kumudetegita donc noneho ushaka kwibaza ati ashaka kuba ari umuntu ufite ubugome buke ariko mu by'ukuri ni uko objective ye ni ukugira ngo agusenyere umubano waba ufite uwo ari wo wose hagati yawe n'inshuti zawe hagati yawe n'umuryango wawe mu kazi umukorega ashaka kugukora icyo kintu akajya gutega n'imitego akaba yakwicira dosiye akaguhishira amaraporo akakwicira amaraporo akajya muri raporo akandikamo ibintu bibi kugira ngo donc bazabone nyine boss azagutonganya cyangwa se ube watakaza n'akazi donc mu by'ukuri ni ibyo byose nyine mu preven narcissique kandi akaza nuko kenshi nyine aza kwereka yuko ariwe uje gusova relation yawe ni byiza rero kumudetekta umuntu ushaka kwereka ko ariwe ugomba kugusova akwereka yuko ariwe uzi amakuru yawe ushaka kwereka yuko abandi bakuvuze nabi ariwe ariko wowe akuvuga neza ukwiriye gufata umwanya ukabitekerezaho kuko wowe icyo ashaka ni ukugira ngo akwizore uhorane urwikekwe uhorane umubabaro uhorane uburakari donc bitume ugira imibanire mibi usange rimwe na rimwe wanze umuryango wawe wanze belle famille wanze iki ariko mu by'ukuri haba hari umuntu umwe moteri imwe ngiye mwita moteri yo kugira ngo ikwicire umumaro ikwicire imibanire n'abandi rero mu by'ukuri umenye ubwenge mu mibanire yanyu n'abantu numumenya ushyiraho ka distance kugira ngo atazakwicira rasi urumva umuntu umwe kugira ngo agukureho inshuti nka 20 abaguhemukiye niyo mpamvu rero ukwiriye kubimenya ukamudetekta hakiri kare
we ukaba wamureka ariko byibuze zanshutse 20 ukazirekipera ukazigumana kuko umuntu umwe kumuhomba no guhemba abantu 20 uguhombya amaboko menshi cyane niyo mpamvu rero ibi byose iyo tubiganira n'ubumenyi budufasha kugira ngo dushobore kubaho dufite equilibre twishimye turepanuwe tunejejwe n'imibanire dufitanye n'abandi Imana rero nibaho umugisha ntabwo mbabwirira kugira ngo muhinduke mwigumure mwanga abantu mu develop urwango oya ahubwo no kugira ngo mudevelope izo mbaraga mugire izo mbaraga zo gushobora kudetekta ibintu bitagenda muri relation zanyu hanyuma mushobore kugenda nyine mu prioriza mugira ibintu mwe mugenda muha priority cyangwa se mugenda mumenya ibyibanze niki kingenze kurusha ikindi mu buzima bwanje ibyo bizatuma ugira ubuzima ufite equilibre Imana rero bahumugisha nakagaruka.